Ndabasuhuje mbifuriza ibihe byiza abakunzi b'ibiganiro mbagezaho nitwa Christophe Wizeye. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe impamvu y'umuntu arwaye ahinda umuriro n'ibindi bimenyetso umubiri ugaragaza mu rwego rwo gucungura ubuzima. Mbibutse gukanda subscribe, like, comment na share ku nshuti zanyu. Iraba ari inkunga ikomeye. Mu nyandiko y'umushakashatsi mu by'ubuzima witwa Joshua Scolock ifite umutwe ugira uti why we feel so terrible when we get sick, cyangwa se kuki twumva duhungabanye igihe turwaye, agaragazamo bimwe mu bimenyetso bigaragara ku muntu igihe arwaye, ariko agasobanura ko ibyo bimenyetso umubiri ubigaragaza mu gihe uri ku rugamba uri no gutanga impuruza. Bimwe muri ibyo bimenyetso bikunze kugaragara ku murwayi byigaragaza cyane ku ndwara zaturutse ku bwandu cyangwa se infection, bacterie, virus n'ibindi, harimo umuriro, umunaniro, kubihirwa, kubura ubushake bwo kurya, kuruka, kubabara zimwe mu ngingo no kumva ushaka kwifubika wumva ukonje. Nanone kubabara cyangwa se sadness n'ibindi. Joshua Scolock mu nyandiko ye ndetse na Discover Magazine bagaragaza ko ibimenyetso mpuruza umubiri ubikora kugira ngo ucungure unongerere imbaraga ubwirinzi bw'umubiri buzwi nka immune system. Reka turebere hamwe uko umubiri ubikora n'impamvu biba. Medico Plus ivuga ku bwandu cyangwa se za infection, bacterie na virusi ari byo bikunze gukurura umuriro, ari nayo mpamvu zabona mu gupima indwara zitewe na za virusi cyangwa se ama bacterie n'ibindi mu bimenyetso by'ibanze bareba umuriro. Ariko ngo nkuko bisanzwe umubiri w'umuntu udafite ikibazo kidasanzwe, ubushyuhe ntibugomba kurenga degree Fahrenheit 98.6 cyangwa se degree Celsius 37. Igihe umuntu yibasiwe na virusi, uburozi, ubwandu cyangwa se za infection na bacterie, umubiri wiyemeza kuzamura igipimo cy'ubushyuhe mu rwego rwo kubangamira utwo dukoko tuba twinjiye mu mubiri kugira ngo tunanirwe gukura no gukwirakwira hose. Ikindi kandi ngo igihe umubiri urekuye ubushyuhe bwinshi bikangura cyangwa se mu kizwi mu ndimi z'amahanga activating, igice cy'umubiri gishinzwe kurwanya ikibi cyose kijemo, igice kizwi nka immune system cyangwa se ubwirinzi bw'umubiri. Ibi kandi biboneka mu nyandiko za American Academy of Family Physicians no muri Mayo Foundation for Medical Education and Research. Izi nyandiko kandi zisobanura ko hari ibindi bimenyetso biba ku muntu igihe yarwaye ariko ntamenye impamvu. Umubiri wacu ukubiyemo ihuriro ryo kwirwanaho rizwi nka complex set of mechanisms. Igihe wibasiwe na za bacterie, za virusi na plastic worms, kugira ngo umubiri ukoreshe ikitwa ubwirinzi bwawo cyangwa se activating the immune system, bisaba ingufu nyinshi umubiri cyane. Igituma biba ngombwa ko hari bimwe mu bikorwa umubiri utegeka ko bihagarara gukora cyangwa se bikagabanya imikorere. Urugero ni hahandi uzumva umuntu avuze ati narembye kandi sindi bujye mu kazi. Buryo iyo warwaye ukumva ufite intege nke cyangwa se fatigue, bituma uhagarika bimwe mu bikorwa by'ingufu wakoraga, ugasubika imirimo, ingendo n'ibindi, ukiyemeza kuryama. Gusa ibi ni uburyo umubiri ukoresha mu rwego rwo kugira ngo ingufu wabitakazagamo ziharirwe ubwirinzi bw'umubiri buba buri ku rugamba, kuko buba buri kurwana n'udukoko cyangwa se cyateye iyo ndwara urwaye yatumye usubika ibikorwa byawe. Kenshi kandi uzabona umuntu warwaye bitewe n'indwara aruka. Abashakashatsi mu by'ubuzima cyane mu nyandiko igaragara muri Discover Magazine bavuga ko buriya ngo umuntu aruka nka kimwe mu birango by'urugamba rw'umubiri, kuko ubushaka gusohora imyanda cyangwa se ubwandu buba buri imbere no kurinda ikindi kibi cyangwa se agakoko kwinjira. Benshi kandi igihe barwaye bakunze kumva badafite ubushake bwo kurya, ngo ibi umubiri ubigena mu rwego rwo kurinda ko ibyo umuntu yarya cyangwa se yanywa byajya mu mubiri birimo ubwandu infection, kandi umubiri icyo gihe uba utorohewe uri guhangana n'ubundi bwandu. Ibi kandi bikora mu rwego rwo kurinda ko ingufu zimwe zatakara zigiye gukoreshwa ahandi nko mu igogora, kandi ingufu hafi ya zose ziba zahari ubwirinzi. Ikindi kimenyetso gikunze kuranga umuntu warwaye indwara zitandukanye harimo kubihirwa, kurakara, kwijima cyangwa se sadness.
uburyo bw'imyereko cyangwa se emosiyo umubiri ubigena binyuze no mu bubabare mu ngingo zimwe na zimwe mu rwego rwo kugira ngo umuntu warwaye agaragariza abamuri hafi nk'inshuti ze umuryango ko akeneye ubufasha gusa ariko ibi umubiri urabikora nitubitekerezeho ngo tumenye impamvu Ikindi kimenyetso umubiri w'umuntu kunze kugaragaza nuko kenshi nkuko iyo ubwirinzi bw'umubiri buri ku rugamba bushaka ko na nyiri ubwita bigira mu ruhare ntuzabona umuntu ari guhinda umuriro ariko akavuga ko akonje ukabona shinyiriza Medical Plus yerekana ko ibi umubiri ubigena kugira ngo wa muntu uri gushishiza ashakisha ibintu yifubika birimo ibiringiti kwambara imyenda ishyushya mu rwego rwo gufasha umubiri kongera igipimo cy'ubushyuhe mu mubiri we Ibi kandi nanone byongerera ingufu ubwirinzi buba buri ku rugamba buhangana n'udukoko. Ibi bikorwa umubiri ukora mu buryo bwo kwikoresha cyangwa se automatisme. Abahanga mu by'ubuzima bavuga ko hari igihe bikiza, bikica cyangwa se bikaburizamo twa dukoko tuba twateye umubiri. Umuntu akaba yakwisanga akize atagiye no kwa muganga. Dore ko ngo hari ubwandu bwinshi dukira tutabizi gusa nanone ibi bikaba biterwa n'ubwoko bw'indwara cyangwa se bw'ubwandu bwafasha umubiri. CNBC ivuga ko burya abantu 90% baba bafite ikibazo cy'uburwayi runaka mu mubiri kabone nubwo baba batabizi. Health Harvard na Houston Methodologist zivuga ko buri wese akwiriye kwimakaza uburyo buboneye bwo kongera ubushobozi bw'ubwirinzi bw'umubiri we kugira ngo rimwe na rimwe ujye ubasha kugira imbaraga zo guhangana n'udukoko n'ubwandu butera indwara no gukiza zimwe na zimwe byikoze cyangwa se automatique atiriwe ajya kwa muganga. Bumwe muri ubwo buryo bwo kongera ubushobozi bw'irinzi bw'umubiri harimo kurya indyo yuzuye ikungahaye ku birinda indwara ibitera imbaraga n'ibyubaka umubiri gukora siporo kuruhuka bihagije kwirinda kunywa itabi gukunda imbuto guharanira kugira ibiro biringaniye kunywa inzoga mu rugero kugira isuku n'ibindi reka tunasoreza aha byinshi kuri ingingo yagarukaga ku mpamvu y'ibimenyetso bigaragara igihe umuntu arwaye cyane nk'umuriro mwakoze cyane Yubategurira ibi kandi nkanabibagezaho nitwa Christophe Wizeye. Tuzasubira ubutaha tuganira ku zindi ngingo. Soze mbibutsa gukanda subscribe, like, comment na share ku nshuti zanyu iraba ari inkunga ikomeye.